Imbeba eshatu zahuriye mu muheno maze zivuga imyato karahava, buri imwe yirata ku zindi uko ikomeye. Iya mbere ibwira inshuti zayo iti: "Turiya tumashuba dutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Ngo iki? "Turiya tumashuba dutega, ndagenda nkaba ari two nkoreraho pompage iyo mbyutse." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye." Iya kabiri iti: "Buriya burozi badutega sumu ya panya, njye mbushyira mu ikawa yanjye buri gitondo, niyo mpamvu mubona mba nkomeye, mba nanyweye ka kawa karimo sumu ya panya." Iya gatatu uko yagacecetse yo iti: "Mwese nta gukomera kwanyu, ngiye kurongora injangwe, ahubwo ni vuba, ntimuzabure muzabutahe." Mwe murumva ari iyihe mbeba irusha izindi kwirarira? Umwanya ni uwanyu wo gusubiza. Aka kabiri. Umwana yashatse kujya kugura inkweto ku isoko, maze asanga agomba kujyayo afite amafaranga. Maze rero aguza nyina na se amadolari 100. Nyina amuha amadolari 50 na se amuha amadolari 50. Ageze mu isoko azigura amadolari 97, asigarana amadolari 3. Maze ashaka kugabanya ideni yari afite ry'ababyeyi. Nyina amwishyura idolari 1 na se amwishyura idolari 1. Arebye asanga asigaranye idolari 1 mu mufuka. Maze aricara ajya mu mibare ngo arebe ideni asigaranye. Asanga nyina amusigayemo 49 na se amusigayemo 49, yose ateranyije asanga ideni risigaye ni 98. Maze yongeraho rya dolari 1 asigaranye, biba 99. Maze yibaza aho idolari 1 ryagiye ngo yuzuze amadolari 100, arahabura. None wowe wumva iryo dolari 1 ryaraburiye he? Aka gatatu. Umugabo yahoraga akora mu nkono y'umugore we. Noneho umunsi umwe umugore abiganyira bagenzi be, baramubwira ngo azashyiremo amase apfundikire inkono. Umugore abigenza atyo. Mu gicuku umugabo arabyuka, apfundura inkono, aratamira rimwe, kabiri, vuba vuba atangira kumukorwa no kuruka. Umugore aramubaza ati: "Ese bikugendekeye bite?" Umugabo ati: "Nyuze hanze, inka inkubita umurizo mu kanwa, none ngize isesemi." Umugore aterekera aho, wenduriye amase yazo. Aba aramuhamije. Aka kane. Umusore yasambanye n'umukobwa. Iyo nkumi rero iba ari nayo imwisabira kudakoresha agakingirizo. Nyamusore arangije abaza nyamwari umwaye ati: "Harya nta sida wanduye?" Umukobwa ati: "Oya chéri, mperutse kwipimisha asanga ndi muzima." Ati: "Kubera iki se umbajije icyo kibazo?" Umusore ati: "Nashakaga kumva niba ntayo nongeye kuyo nsanganywe, sinshaka kurwara sida bwa kabiri di." Umukobwa umwuka wahise uhera, n'ubu aracyarimo bombone. Aka gatanu. Uyu muswa w'ikinyejana we yari agiye kwinjira mu kizamini ngo mubaze, abanza kwegera mugenzi we wari usohotsemo yizeragaho ubuhanga kumurusha, ati: "Mbwira ibisubizo." Aramubwira ati: "Icya mbere ni mu busambanyi, icya kabiri ni Zinedine Zidane bakunze kwita Zizu, icya gatatu ni Nyiragongo, naho icya kane cyo ni bamwe barabyemera abandi bakabihakana, ariko ngewe ndabyemera." Agira atya rero, uwo muswa w'ikinyejana aba arinjiye. Mwarimu ati: "Ko watinze kwinjira, wari he?" Aramusubiza ati: "Mu busambanyi." Mwarimu arumirwa, ati: "Ngaho mbwira, so yitwa nde?" Aramusubiza ati: "Zinedine Zidane bakunze kwita Zizu." Mwarimu yifata ku munwa, arongera aramubaza ati: "Nyoko we yitwa nde?" Aramusubiza ati: "Nyiragongo." Mwarimu ati: "Ibi ni ibiki noneho? Uyu we ni gatiki? Niko ubwo nturi umurwayi wo mu mutwe?" Undi aramusubiza ati: "Bamwe barabyemera abandi bakabihakana, ariko ngewe ndabyemera." Mwarimu ati: "Iri ni ishyano noneho ngushije." Ahita ahamagara ati: "Nimuze mumujyane Indera amazi atararenga inkombe." Bantu mukopera rero, nubwo atari byiza, mugerageze namwe mushyiremo ishabwenge, mwoye gukopera utubago n'utwitso nk'uyu.